Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amasomo yo ku itariki ya 25 Nyakanga, umunsi mukuru wa Mutagatifu Yakobo Intumwa. Isomo rya mbere turayisanga mu ibaruwa ya 2 Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyakorinti, umutwe wa 4 umurongo wa 7 kugeza ku wa 15. Ivanjiri yanditswe na Matayo, umutwe wa 20 umurongo wa 20 kugeza ku wa 28. Isomo ryo mu ibaruwa ya 2 Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyakorinti. Ariko uwo mukiro tutwaye mu tubindi tumene ku busa, bigatuma bose babona ko ubwo bubasha buhanitse buturuka ku Mana aho kutwitirirwa. Baraduhutaza hirya no hino, ariko ntidutembagara, turagirijwe ariko tugatambuka. Turaburagizwa ariko ntidushyikirwa, twatuwe hasi ariko ntiduheranwa. Igihe cyose tugendana imibabaro y'urupfu rwa Kristo kugira ngo n'ubuzima bwe bwigaragarize mu mubiri wacu. Nubwo turi bazima bwose, duhora tugabizwa urupfu, duhorwa Yesu kugira ngo ubugingo bwe bugaragarire muri imibiri yacu y'impfabusa. Twebwe ariko urupfu ruratubungamo, naho mwe ubuzima ni bwose. Ubwo dushyigikiwe n'ukwemera kw'ibyanditswe bivuga biti naremeye bintera kwamamaza, natwe turemera ikaba ariyo mpamvu twamamaza. Kuko turabizi wazuye Nyagasani Yezu, natwe azatuzurana nawe kandi twese azatwakire iruhande rwe. Ibyo byose nimwe bigirirwa kugira ngo musenderezwe ineza y'Imana, maze murusheho kuba benshi bashimira Imana bayihesha ikuzo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Nuko nyina wa bene Zebedeyi asanga Yesu ari kumwe n'abahungu be bombi, arapfukama ashaka kugira icyo amusaba. Yesu aramubaza ati urashaka iki? Undi aramusubiza ati dore abo bahungu banjye bombi, tegeka ko bazicarana nawe umwe iburyo undi bumoso mu ngoma yawe. Yesu arabasubiza ati ntimuzi icyo musaba. Mushobora se kunywera ku nkongoro ngiye kunyweraho? Baramusubiza bati turabishobora. Yesu ati koko muzanywera ku nkongoro yanjye, naho kwicara iburyo n'ibumoso bwanjye sinjye ubitanga, n'ibyabo Data yabigeneye. Abandi 10 babyumvise barakarira abo bavandimwe bombi. Nuko Yesu arabahamagara arababwira ati muzi ko abahawe kugenga amahanga bayagenga uko bashatse, kandi ko abatware bayo bayategekesha gahato. Kuri mwe rero siko bimeze, ahubwo ushaka kuba mukuru muri mwe niyigire umuhereza wanyu. Uzashaka kandi kuba uwa mbere muri mwe azihindure umugaragu wanyu. Ni nk'uko umwana w'umuntu ataje gukorerwa, ahubwo yaje gukorera abandi no gutanga ubugingo bwe ngo bube incungu ya benshi. Iyo ni ivanjiri ntagatifu.